Ngiye mbahaye ikaze mwe tuba dusanga abantu bafite iterambere mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ni bwa buryo bwo gutangira ku bintu bisanzwe ariko abantu bagatangira gukora ibintu bidasanzwe. Mu Rwanda rero hari akazi kitwa gukora amasabune, ni imwe mu mirimo iri gukorwa ndetse iza no mu nganda nto ziyakora. Ariko hari igitangaza utaruzi, hari umugabo cyangwa se hari umubyeyi umwe mu bantu bakora amasabune yakoze ikintu kidasanzwe. Musanzwe mubizi wenda ku bantu b'abanyaburayi cyangwa se abashinwa, abahinde cyane cyane n'abantu bo muri Aziya cyane ibi bintu barabikora, ugasanga hari nk'imashini bikoreye, ariko ni akarusho kuko ushobora kubona mu Rwanda hari umuntu ushobora kwikorera imashini ishobora kumufasha. Igice kimwe cy'iki kiganiro tugiye kureba ku mashini imwe bakoze cyangwa yakoze n'ubundi bimufasha mu kazi, ariko igice cya mbere hari indi mashini ya rutura muzabona noneho n'imashini guhera 0 ikora isabune. Bya bindi byose byo gushyira mu maforme, mu gukata no gushyiraho ibirango, iyo mashini nabo barayikoze irabikora. Nabonye ari abahanga cyane, nabenge n'abantu bafite ubuhanga cyane mu gukora ibikoresho bifashisha cyane. Uyu munsi rero reka turebere hamwe imashini noneho yakoze cyangwa bakoze none ibafasha kuvanga cya kivuge no gucanira ndetse no gusohora cya kivuge n'ubundi kivamo amasabune. Muraho neza? Muraho. Mumatangira mutwibwira noneho n'iyi mashini n'igitekerezo n'icyo ukora muri rusange. Okay, nitwa Meshake Twagize Amahoro. Nkuko bisanzwe umwuga wo gukora amasabune ni umwuga ugezweho mu Rwanda. Yemwe nanasaba na leta kuzabisuzumana ubushishozi ikabishyira mu myuga abana bo muri TVET bakwiga, kuko ni umwuga ushobora gutangira ugatangirira hasi kandi bikarangira uteye imbere, ndetse binasaba n'igishoro gito cyane. Nkuko rero wabibonye iyi mashini benshi bakoresha intoki cyangwa se akandi kamashini gatoya bashyira mu idomoro kagakaraga, ariko uri kubona ko iyi mashini ni mu buryo bw'uruganda rwenda gutangira gutera imbere. Iyi mashini niyo tuvangiramo product zose dukoresha mu masabune, ngira ngo wabibonye. Akaba ari imashini kandi y'amashanyarazi, dore ngaha aho yakirizwa. Ngo iyo wakije iyi mashini ni imashini ikora imvango, cya gikoma bamwe bizi by'amasabune bazi, ndetse iyoboye mu buryo bw'amashanyarazi. Ngira ngo nabiberekaga ko iyo wakije bashyiramo imvango mo hano, bashyiramo product, barangiza gushyiramo product, ubundi ugacaniramo hariya hasi, ubundi umuriro ukazamo hano. Uri kubona ko cyubatse mu buryo bumeze nk'ifuru. Ubwo rero isabune icaniriye imeze neza yahiye niyo uzajya kubona ukabona ni isabune nziza iyaga idafite ikibazo kandi ireta. Ubwo rero iyi mashini ni imashini yibanze bwa mbere mu gutangira mu gukora isabune cyangwa se imvango mu yandi magambo. Iki gitekerezo ni icyanyu yakozwe n'abanyarwanda koko cyangwa warayitumye? Oya, iyi mashini yakozwe n'umunyarwanda akarusha ataha ikibungo. Yego. Ni ukuvuga ngo njyewe mbitekereza nshaka kubizamura ku yindi level, nagerageje gushakisha uburyo najya mu nganda ariko nkabona barimo bampisha. Nashakaga kugira ngo nibura ngere mu ruganda rumwe rukora amasabune meza, ariko bakabyanga. Nanjye rero mpita mfata icyemezo cyo gushakisha nibura umuntu waba uzi ibintu bya tekinoloji mu bintu byo gusudira ndetse n'imashini. Uwo muntu naje kumubona Ikibungo. Nje kumubona Ikibungo, mbona nimero ye, ndamuhamagara, araza, turavugana, aratangira. Ni iyi mashini ubona ivanga yahereyeho, aratangira arayisudira, ibindi byuma akabijyana ku mashini kubitoboza n'ibindi bitandukanye, agiye abiterateranya afunze, mbona ibaye imashini. Abigerageje inshuro ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, iya gatanu, mbona birakunze neza. Shyiramo imvango, ndacanira hariya hasi urahareba,
ndangije gucanira ndayarura nshyira mu mashini yindi yakoze ikora amasabune, mbona isabune ibaye original. Umuntu wakoze iyi niwe wakoze n'iya kabiri? Yego. Aha, byose niwe wabikoze. ni uwuhe musaruro mpamo ugaragara ubona byaguhaye urenze kwa gukora wabanje ko gukoresha intoki? Nibura hari product ku buryo zihagije. Iyi mashini kimwe n'iriya isohora amasabune nibura bibasha gusohora amakarito 80 ku munsi. Amakarito 80 ku munsi? Yego. Ku buryo uhita uyapakinga mu makarito ako kanya, ni ibintu bikorwa biri live ako kanya, bidasabye gutegereza kujya gukata gushyira mu maforomo. Uri kumva ko rero nta muntu ukoresha intoki ushobora gukora isabune 800 ku munsi. Umuntu ashobora kubyumva ni ibintu byiza, ariko akabona birahambaye bitewe wenda na tekinoloji mu byerekeye inganda no gukora ibikoresho byisumbuye. Ni ubuhe buryo cyangwa ni iyihe nama wagira uwo muntu? Wenda njyewe nk'uko bisanzwe nahereye hasi mu banyeshuri mu gukoresha intoki, ngenda nzamuka, ariko cyane cyane izi mashini muri make ntabwo zijya zirenza nibura miliyoni 5. Yego. Waba uri umumotari, ayo ni amafaranga ushobora gupatana moto ukazarangiza kwishyura. Ubaye ufite imbaraga rero zo gukora ako kazi, nibi ngibi nubwo wenda watangira ku rwego rwo hasi nk'urwo nahereyeho, amabanki atanga inguzanyo, ugafata inguzanyo muri banki, ngira ngo uri kubona ko ikorera ahantu hatari hanini cyane. Uri kubona ko akakumba ni gatoya. N'ahandi yindi iri isohora amasabune naho ni espace ntoya cyane, ntibisaba ahantu hanini, ntibisaba inganda zihambaye. Rero ubaye unafashe n'inguzanyo, ibi ni ibintu wahita ugeraho ku buryo bwihuta cyane. Wenda hari umuntu ushobora no kuba afite ubushobozi akaba nabufite akumva ko bishoboka, hari amakuru wamuha cyangwa hari uburyo mwamufasha akabona imashini nk'iyi? Yego, ibyo ni ibintu dukora cyane, turabahuza bo ubwabo ari ukora imashini ndetse naho product zigurirwa, turabahuza tukanabafasha kuzitestinga, tukahava kuri tere habonetse isabune nziza ku kigero wifuza. Kuri ubu hari n'undi muntu wavuga ati iki kintu ngiye kugitekerezaho, ariko reka mbanze nsure ndebe uko bikorwa. Biremewe cyane, amarembo arafunguye. Yego. Gusura turimo dukora ni 20,000, gusura tudakora ni 10,000. Gusura imashini ukareba tukagusobanura ariko uburyo zikoramo ni 10,000 tutari gukora. Ubwo muri gukora n'igihe mutangira product runaka, produit runaka, mukayitangira mukanayisoza mukoresha imashini zawe? Yego. Iyo wishyuye amafaranga 20,000 tugushyira ku munsi byose biba biri gukorweho, ku buryo dutangira imvango yireba, wanabisha kugategereza ya masaha 6 imvango ibonekeraho, tukayishyira mu mashini isohora isabune nawe bireba, ku buryo dukoramo nodozi nini intoya, ako kanya isabune igahita isohoka isa neza, ugataha unyuzwe. Waba umaze igihe kingana iki utangiye gukoresha by'umwihariko iyi tekinoloji yisumbuye? Iyi tekinoloji yisumbuye nibura amaze amezi 2 n'igice uri kuyikoresha? Uri kuyikoresha. Nyuma yo gutangira kuyikoresha, noneho niziye produit cyangwa nibihe bintu n'ubundi umaze gusohora ku buryo uvuga uti wow, noneho bya bintu natekerezaga ntangiye gukora product cyangwa se ibicuruzwa cyangwa ibintu abantu bashobora kwifashisha bikomotsemo? Uri kumva tujya gutangira mbere y'ayo mezi 2 n'igice, imashini twayitestinze nibura amezi agera kuri 3 irimo ikorwa. Buri pièce yakorwaga twarayitestingaga. Nyuma rero yuko dutangiye ayo mezi 2 n'igice, uri kumva nibura ukwezi kwa mbere n'igice cyari igishoro, ibintu nari nabibonye ko bisa neza. Nari ndimo nshora parkinga depo. Noneho ukwezi n'igice kurangiye, icyo nakoze nahise ntangira kujya ku dusoko tugiye dutandukanye kugira ngo product zanjye zigere ku isoko rusange. Ndetse nanaboneraho kubamenyesha ko ubu ngubu zageze ku isoko noneho rigari, iryo twakwita ry'ikabuga. Yego, abaranguzi batangiye kurangura, zatangiye kugera hirya no hino hatandukanye.
rero iterambere rwose nta banga ririmo mu kwezi kumwe nibura amafaranga turi kunguka biri kugaragara ko azatanga umusaruro ku rwego rwo hejuru ku buryo dufite n'intego yo kuzagera mu ruganda noneho runini nka kuriya Rwamagana, Free Zone ndetse na Gahanga. Yego. Product zimwe muzo dukora. Hari isabune nakoze mbona ku birango by'imyenda mwambaye yitwa Tuza Soap. Isabune ya Tuza ikomeye. Hari shampoo ya Tuza ikuramo imvuvu rwose mu mutwe. Hari isabune yoza imodoka, igakoropa, ikamesa, ikoza ibyombo y'amazi. Izo ni zimwe muri product aka kanya tubaye dufite, dushaka kuzisumburaho tugashyiraho buje ndetse n'amavuta ya gikotori bibaye ngombwa. Okay. Ubwo amasomo yose mutanga ni iyihe mbumbe y'aya masomo yose mutanga? Hari akantu nibagiye kukubwira. Mu masomo dutanga hano cyane cyane ku bana b'abakobwa dufite icyo bita urubohero. Urubohero. Uvuga ngo uricara ukamanza ugatuza ukaboha agapaniye. Agapaniye bamwe bakita agapaniye abandi bakakita agatete. Ukakaboha kakuzura neza ukakajyana ku isoko ukajya guhahiramo ukaguhesheje icyubahiro. Iryo somo turarifite. Tukagira kandi n'isomo ry'ibikapu by'amasaro. Baba mama b'abanyakigali b'abanyacyubahiro ku buryo agishyira mu kwaha kabisa agifatiyemo hano ukabona n'umunyacyubahiro. Yego nibyo bikapu turabyigisha. Harya urubyiruko barushyize ku myaka 30. 35. Okay, murakoze cyane. Mwihangane yuko nanjye mbabajije. Uri kumva nanjye ndacyari urubyiruko. Kuko mfite imyaka 33. Aha, ubwo uracyafite indi myaka 2 ukiri no mu rubyiruko. Yego. Bashikame rero mbagira inama urubyiruko. Nk'urubyiruko. Yego. Batiyumvisha ko igishoro gikakaye. Ubundi ugushake nibwo bushobozi. Wowe bwa mbere ukimara gutekereza umushinga wicika intege. Bwa kabiri gerageza umushinga watekereje. Bwa gatatu reba ko wagera ku ntego y'umushinga wawe. Nibyo ubona hano igisubizo cy'inzozi zawe. Rero nimba wawugerageje ukawiga neza umushinga wanakwegera numwe mu bantu b'inshuti zawe ubona bafite ubushobozi ukababwira uti mfite umushinga runaka, eske twajyana mu ngamba neza? Cyangwa se watangiza umushinga wawe, hari ikigo gikunda urubyiruko BDF ukadepoza ukaba wakwaka inguzanyo umushinga wawe ukawavanza. Hari siroga dufite ngo Made in Rwanda. Natwe twiteguye guteza iby'iwacu imbere. Uburyo umuntu yatubona bwa mbere dukorera akarere ka Kicukiro, umurenge wa Masaka, akagari ka Ayabara mu isantere ya Ayabaraya. Ukuvuga ngo uvuye Ikabuga ni abantu bose bazi cyangwa se aho twakwita ku ikoni. Nibura ubasha kugenda ibirometero 6 ukaba tugezeho. Icyo ni kimwe. Hari umuhanda ugendeka urimo laterite. Noneho nimero ya telefone watubonaho, hari nimero iri kuri Educate cyangwa se ku kirango cyacu. Ni 078 98 23 350. 078 20 98 23 350. Iyo ni ya mbere iri kuri Educate. Ariko ushobora no kuhamagara nimero ibiri hano ku kazi. Ni 078 37 35 928. Iyo nimero ibaho kuva ku cyumweru kugera ku wa gatanu. Ihoraho 28/28. Murakoze cyane. Yego, namwe nabashimira, murakoze kuba mwatusuye kandi dufatikanyije dufite icyizere ko u Rwanda rwacu tuzarugeza ejo heza. Muraho neza bakunzi bacu. Uyu muri kumwe na none ni Miss Adi. Twabagereye muri Home Golden White, twasanze bafite igisubizo ku bantu bafite uruhu wenda rwangijwe n'isabune zisanzwe. Twasanze bafite isabune yo koga nziza yitwa Yellow Body Soap. Iyi ni isabune yo itanga igisubizo
ku bantu bafite uruhu wenda byagizeho ingaruka n'isabune boga zisanzwe za gifura n'ibindi. Iyi ni isabune y'amazi idufasha kugira uruhu rwacu rugahehera neza. Isabune rero wayibona nawe n'iyawe iragukwiriye kandi irakubereye. Hamwe na Home Golden White wayihamagara kuri ya nimero iri kuri screen yawe bakayikugezaho aho waba uri hose mu gihugu. Home Golden White ubaye igisubizo ku banyarwanda. Use Yela body soap every day. Isabune nziza. Uruhu rwawe ruhehereye. Na Home Golden White hamagara 078 19 18 540.